nongeye kuguha ikaze muri iyi video tugiye kurebera hamwe tunavuge ku cyo bita Facebook professional mode. Hari abantu bakunze kumbaza uko bavana Facebook zabo muri professional mode cyangwa se uko bazishyiramo. Akenshi nanone nabonye bakunda kubyitiranya na Facebook page. Kuriya ufata Facebook ukayishyira muri professional mode, abantu babyitiranya nuko bayigize page kandi ntago ari byo buryo. Facebook professional mode ni uburyo uba wafashe Facebook yawe ukaba wayishyira mu bwo buryo nyine ikabasha kuba iri monetize. Akenshi mwabonye yuko nk'aba friends ufite za nshuti zawe zinduka aba followers cyangwa se n'umuntu uje kuri account yawe mushyashya akaba yagufollowing. Naho Facebook page yo ibitandukanye na professional mode kuko uburyo ikorwa biratandukanye kandi ishobora no kugira aba manager benshi bakaba ba postinga cyangwa se bakaba bayicunga. Mu gihe professional mode ari ya profile yawe wafashe ukaba wayishyira mu bwo buryo kandi kuba yagira aba manager batandukanye ntabwo bikunda. Iryo rero ni itandukaniro rya mbere. Ahandi rero nkuko twabibonye aba friend nyine ufite inshuti zawe zihinduka aba followers, mu gihe Facebook page yo igira aba followers gusa nta aba friend cyangwa se inshuti ibifite. Noneho nko ku micungire yayo uzabona ko Facebook professional mode icungwa n'umuntu umwe ari wowe nyirizina ari wowe nyiri iyo account, ntabwo yacungwa n'abantu benshi. Mu gihe page yo ushyiraho abadmin abamanager ukabasha kuba bacunga page yawe niba mufite nka content zitandukanye umuntu ashobora kuba muri ahantu hatandukanye rwose mugakoresha page ya Facebook mwese mukaba mwashyiraho ibintu runaka cyangwa se mukaba mwagira ibintu runaka mushyiraho cyangwa muhindura. Tujye nko kuri monetization rero, uburyo bwo kuyimonetiza cyangwa se kumonetiza professional mode, turasanga ko professional mode na Facebook page byose biba monetize umuntu akaba yakorera amafaranga. Ariko nka Facebook page yo niyo nziza kuko igira uburyo bwinshi bwo kuyikorera monetization, harimo ubwirusha professional mode nk'ibyitwa star subscription ads n'ibindi. Akenshi rero nk'umuntu ushaka kuzakura amafaranga kuri Facebook hagati ya professional mode na page ya Facebook, nakugira inama yo kuba wakora page niyo yakorohera kuba wayimonetiza. Wenda nk'uburyo bwo gukora page ya Facebook cyangwa se tunarebera hamwe n'uburyo bayikora monetization n'uburyo wakora amafaranga kuri Facebook, dushobora kuzabireba muri video zizaza zizatambuka ku icano. Cyo sabwa rero wowe ni ugukurikira no kutayiba kure kuko tuzagenda tubikugezaho. Reka turebe rero nkuko twabisezeranye, turebe uburyo wafata Facebook yawe profile yawe ukayivana muri professional mode niba warayishyizemo. Ndabona kwereka n'uburyo wayishyiramo niba ushaka kuyishyiramo. Kurikira rero iyi video usobanukirwe. Gushyira account yacu ya Facebook rero muri professional mode tuzabigenza gute? Tuzaza kuri Facebook, uze uyijyeho, uhinjiremo, ukore login nk'uko bisanzwe. Noneho ikintu uzahita ukora, uzahita uza hano kuri Facebook yawe ukandeho. Numara gukandaho uzahita uza hano, hari utudomo dutatu uhakande. Numara kuhakanda uzahita uza hano hasi, ari ahantu handitse ngo turn on professional mode, bivuze yuko friends izanshuti zawe zo kuri Facebook zihita zinduka aba followers kandi n'abandi bantu baje bashyashya bazajya bagufollowing no ngo bazajya bakora follow kuri account yawe. Ikindi kandi umuntu uri mu gihugu cyemerewe kuba yamonetiza Facebook yagize professional mode abasha kuba yakorera amafaranga iyo yujuje ibisabwa. Ubwo rero ukora tanone ukemeza. Iyo umaze kuhakora kuri tanone professional mode uraza kaza hano handitse tanone, ubundi ugategereza. Amara gutegereza urabona ko bagenda bakuzanira ibintu bitandukanye. Account yawe ukayisetinga, ugasetinga bio, ugasetinga profile, nubwo ngo ahantu byarangiye urabona ko bagiye bashyiramo
harimo utuntu two tuvi tw'icyatsi nkuba ngo rero ukaza hano ibituzuye nyine ukagenda ubyuzuza ubundi ugatangira ukayikoresha nkuba ngo rero akenshi harabana arabona bonye barekarama yuko iyo bamaze kwishyira muri professional mode ngo amarayika bagira ngo kuri Facebook ngo yaragabanutse ngo ibintu byabo ngo bika ngo ko byarebwaga nyine ngo bikagabanuka nibyo kuko nyine urabona nk'ubu wishyize muri professional mode ubugiye gukorera nkaho nyine nyine ugiye kuyikoresha ukazayimonetiza cyangwa se n'ibindi bitandukanye byanze bikunze rero hari changes ziba nyine kuri account yawe kuko urumva nyine ntago yari isanzwe nyine hari ubundi buryo nyine hari yindi state wayishyizemo atari account isanzwe ubwo rero kugira ngo wongere uyivanemo niba bikubangamiye cyangwa utabishaka warayishyizemo uza n'ubundi kuri account yawe nyine nkuko bisanzwe warangiza ukaza hano nanone amara kuhemeza urongera ukaza hano hasi handitse ngo turn off professional mode undi warangiza kwakora ukaza hano continue ugakomeza ukaza hano turn off undi nabwo ugategereza undi ugakanda kuri close kwango rero urabona ko professional mode wayivuyemo urabona yuko ari kukubwira ngo tanone none kwango professional mode wayivuyemo wagarutse kuri account yawe bisanzwe none uburyo rero wajya muri professional mode cyangwa se ukaba wava muri professional mode ugasubira kuri account yawe bisanzwe nyine kuri Facebook